jewe reka mubwire nahahamutse nari ndimo ntunganya abana ngo bajye kwiga mbona umwotsi uracumbye nari ncanye televiziyo duhita dukupa vuba vuba manuka nirukanka ndi umuturanyi we hano ariko rwose nkubwize ukuri ngenda yifite ndahita nyitanga ntindarira mu nzu tugiye kumva twumva ikintu kiraturutse dusanga ni gaze ituretse kuzimya turazimya inzu imaze gufatwa iyi nkongi yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 16 z'ukwa gatanu 2023 mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamoza mu mudugudu wa Karama aho icyateye inkongi abaturage batangaje ko byaturutse kuri gaze yifashishwaga mu guteka ikibazo cyabaye ni sida ya gaze yatwitse inzu bo twiteguranye dutabara umuturanyi ariko twagerageje gukora ibyo dushoboye ariko ibintu byangiritse ni byinshi inzu yose yahiye n'ibintu bya bimu byose byahiye biragaragara ko gaze muri rusange ziro zirangiza ibintu byinshi ariko natwe tukabigiramo ibyerekeranye n'ubumenyi buke kubera ko tutazi uburyo tuyikoresha bigatuma aricyo kitera izi agisida zose tugiye kumva twumva ikintu kiraturutse dusanga ni gaze ituretse kuzimya turazimya inzu imaze gufatwa ariko biba ngombwa nyine ko twitabaza n'abantu benshi baraza baradufasha irazima isomo rya gaze ikintu navuga umuntu uyitekaho unayifite no kubicunga akajya asiga ayifunze neza kugira ngo itagira ingaruka ku bantu polisi yaje twayihamagaye iraza ariko yaje natwe abaturage twabikoze turimo tubikora usanga birangiye umuryango wa Mukandori Beatrice wakodeshaga inzu ya Twahirwa Aroni birinze kugira icyo badutangariza kubera yuko kari agahinda kuri bo ngo ntacyo babona bavuga ko kanya bitewe n'ishavu ry'ibyari byatikiriye muri iyi nzu bamwe mu baturage bashimye Imana ngo kuba nta muntu uhatakarije ubuzima gusa basaba ko ubuyobozi bwakagombye kugoboka bwangu uyu muryango wa Mukandori Beatrice jewe reka mubwire nahahamutse nari ndimo ntunganya abana ngo bajye kwiga mbona umwotsi uracumbye nari ncanye televiziyo duhita dukupa vuba vuba manuka nirukanka ndi umuturanyi we hano ariko rwose nkubwize ukuri ngenda yifite ndahita nyitanga ntindarira mu nzu kubera ko ibi bintu mbibonye henshi cyane biteye ubwoba biranababaje nk'uyu mubyeyi ukuntu namubonye yahungabanye nta mutima afite no kuba nta muntu upfuye turashima Rurema n'ukuri kandi byatubabaje rwose sinzi niba hari n'ukuntu mwadufasha ibi bintu tuba twiguriye nk'ikoranabuhanga ngo ridufashe wenda bakaba nkatwe tuba tugize ibyago ibintu byacu bigaye hakaba hari ukuntu bajya badufasha wenda bakatworohereza nk'uko twaba tugize ibyago nabo bakatwunga mu bitugu kuko tuba tuzi ibintu byinshi kandi bitari bugaruke wenda babidufashijemo byakoro ngiye mu by'ukuri singiye kukubereye ikintu binsigiye maze kumva ahantu henshi abantu bamaze kwangirika kubera gaze ngiye mu by'ukuri rero nanjye ubwanjye gaze ntabwo nzigera ngiye nyigura kuko gaze yangiza ibintu iyo ituritse n'ibyo ntibyo nta muntu usigaza ibintu bye kandi nta niyo yangije yangiza ibintu byinshi kugira ngo uzongere kugera ku kintu wageraho kiba ari ikibazo aya makuru y'inkongi yaje kongera gushimangirwa na Twahirwa Bernard umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kamuhoza ku murongo wa telefone iyi nkongi twayimenye mu masaha ya mu gitondo nta muturage wabashije kuba yakomerekeramo turacyakurikirana natwe twahageze ntabwo twari twabasha kumenya agaciro k'ibyangirikiyemo ariko ni ukuvuga ngo icyayiteye ni gaze yaturitse y'ibiro 12 nk'ubuyobozi tugiye kwegera umuturage wagiriwe ikibazo cy'inkongi y'umuriro tugiye kubikurikirana tube hafi noneho dukurikirane tumenye ibikoresho byangiritse byose natwe twabasha kubufasha nk'ubuyobozi.
ubwo twahageraga twasanze abaturage barimo guca hirya no hino bifashisha amazi ya robine kugira ngo babashe guhosha inkongi, kuko imodoka kabuhariwe mu guhosha inkongi za polisi zatabaye bwangu zabuze aho zica bitewe n'imiterere y'aha kamuhoza n'umuhanda udafatika ku buryo batari kubasha kunyuzamo izi modoka. Gusa polisi yaje kwifashisha kizimyamwoto zisanzwe batabara uyu muturage babasha guhosha inkongi, dore kubwo twahakubukaga agaciro n'ingano y'ibyatikiriye muri iyi nkongi bitari byakamenyekanye. Abakozi mu rwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi bagikomeje gukora iperereza ku byaba byatikiriye muri iyi nkongi. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi papi. Urahagarara nta bwishingizi na byinshi urabona amazi atatu guhiramo ibintu. Uyu ni Muzeya Niseti nyiri inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro avuga ko inzu yatangiye gushya mu masaha 12 za mu gitondo ubwo biteguraga kujya ku kazi, nibwo bumvise umuntu ataka barebye babona inzu yatangiye gufatwa n'inkongi y'umuriro. Nari mpari hari mu gitondo nyine kuri abantu bari kubyuka amasaha 12 n'igice tuvuga twitegure tujye mu kazi, nuko numva ubwo abantu bari mu kazi ko hanze bari kuvuga ngo niba batabare niba batabare, sohotse nsanga umuriro wabaye mwinshi cyane. Ubwo icyo nakoze narwanye kubana ndabasohora kugira ngo hatagira uwangirikira, ariko ibindi byose byo byahiriye mu nzu, nta muntu wahiriye mu nzu ntawe. Yego twatabaje polisi iraza sanga nyine byahiye, ariko ibashe kuzimya nyine umuriro urahagarara nta bwishingizi na byinshi urabona amazi atatu guhiramo ibintu. Se wageranya nka se byajya munsi ya miliyoni 20 ibyari mu nzu, inzu nayo urayibona ntibuze agaciro ka miliyoni nka 60. Umwe mu baturanyi wahageze bwa mbere avuga ko ibintu byose byahiye gusa ngo bagerageje gukoramo bike, cyakora ngo ntawaho buriye ubuzima. Umuriro wa nasanze ibikoresho bimwe bamaze kubisohora bikeya, ibindi bari kubisohoramo harwa, ariko hepfo nta kintu na kimwe bakuyemo, ruhande nta kintu na kimwe bakuyemo, ndetse gusa ikintu cyabashije kurokokamo ni ibindi mubona hano tudukeya, ariko ibyinshi muri byo bavuga ko nta n'icya kane cyavuyemo. Ahubwo gusa nta muntu wahiriyemo, ariko ibintu byahombeye byo ni byinshi bishoboka. Abantu icyo twashoboye gukora twabikoze, ariko kubera umuriro ngufu wari ufite nta muntu wabashaga kugira ikintu akora n'umwe. Benshi twagiye tubura ikintu dukora tukavuga ati wenda iyo bishoboka basi dukumire ko hari izindi nzu zashya, nta muntu wahiriyemo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe ya Karimye Jean Pierre avuga ko inzu yari igizwe n'imiryango itatu, cyakora ngo cyateye inkongi ngo ni iturika rya gaze yahise ikongeza ahandi, gusa ngo polisi yahise batabariza kuhazimya. Inkongi yatangiye mu masaha ya 11 n'igice 12 niho baduhamagaye batubwira ko habaye inkongi, duhita dutabara abaturage baratabara na polisi itiza, ubu ngubu iri kuzimya, ariko kubera ko nyine yari amazu ageze muri atatu yegeranye yafatiwe rimwe byahereye mu nzu imwe bigenda bihererekanya no ku yandi mazu, ubu polisi iracyari kuzimya ariko inkongi yagabanutse ku buryo iri hafi kurangira. Cyamenyekanye byaturutse kuri gaze, bacometse gaze bagiye guteka ibya mu gitondo, gaze yari ifite ikibazo hita iturika, bakundiriho gaze iturika igahita izamura umuriro mwinshi, inkongi yahise igenda mu buryo bwihuse. Ntawe wagize ikibazo, bari barimo bahise basohoka batangira gutabaza. Ibikoresho nibyo byangiritse birumvikana, ibikoresho byo mu nzu byo bihita bishya, bagize ibyo bakuramo. Iyi nzu yafashwe n'inkongi y'umuriro yari isanzwe ituyemo imiryango itatu, nyirayo yavuze ko ibikoresho byatikiriyemo ndetse n'inzu bifite agaciro k'asaga miliyoni 80. Akimana Ernest, BTN TV, Mateus mu karere ka Rusizi. Nakoresheje umwese w'inyuko kugira ngo abibagezeho. Icyantangaje mu gitondo, indi nyandiko yangeze nsinyisha ngo yanditse asaba gutesha agaciro ibintu inyandiko yanjye ubufasha nasabye. Hari ku isa 6 n'igice bikira saa 7 z'amanywa.
kuri uyu wa kabiri mu mudugudu w'Umurava mu kagari ka Ruhango ho mu murenge wa Gisozi, aho umuturage witwa Uwayo Barapretetwa yafashe umwanzuro wo gukura inzugi ku mazu ye yakodesheje. Maniragaba Jean Marie amasezerano akayagirana na kampani ya Finivia Group Limited yanditse kuri sezerano junior ngo impamvu zo gufata umwanzuro wo gukura izi nzugi ni nyuma yaho yamenyesheje uyu Maniragaba Jean Marie kagomba kuva mu nzu ze ngo kukatubahirije ibikubiye mu masezerano nkuko bigaragazwa nibarwa BTN ifitiye kopi yanditswe n'Uwayigaba Pretetua ku itariki 31 z'ukwa mbere 2023 akongera kwandika indi barwa tariki 3 Gashyantare 2023 akamenyesha inzego zitandukanye zirimo n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi asaba ko Maniragaba Jean Marie yakagombye kuva mu nzu ye nyuma y'uko yari yamuhaye priyave ingana n'amezi 3 ngo nyamara undaho kugira ngo ave muri iyi nzu agaterera gati mu ryinyo. Nubwo twa dufitanye amasezerano y'ibyumba bibiri, yaraje yinjira mu byumba bindi bitatu, bafite ibyumba bitanu, afite ibyumba bitanu atishyura, bitatu ngo ntabyishyura twishyuye bibiri, hagati aho naje kumenya ko abamo. Icyo nacyo ntabwo twe twaravuganye mu masezerano ko azaza kuba mu nzu ye n'inzu y'ubucuruzi. Njyewe impamvu mfashe umwanzuro wo kuyikuraho n'ubushize nta tutagiye no ku kibazo cyaha, niyambaje inzego mpereye mu mudugudu ngera mu murenge ngera mu kagari njyana mu mujyi wa Kigali birazenguruka kugeza ubwo bwageze no kuri edikota ya RIB. Icyo gihe inzego zari kumfasha zari hafi ariko bituma ngenda, ndavuze nibi bitaba nk'ibyo, reka nkore ikinze uzanzego si ukutabwizera ariko kubera icyo nahuye nacyo icyo cyatumye avuga ngo reka nzikureho ku manywa y'ihangu. Hanyuma ari abanyamakuru ndabona mwanaje ari inzego z'ibanze zibimenye ko icyo cyakozwe, hanyuma binjire mu kibazo cyacu kuko aravuga ngo ikirego ngo yashyize ikirego mu nkiko, nta mwanzuro w'urukiko umbwira ngo uyu Maniragaba Jean Marie yemere kukugumira mu nzu. Sindihuza n'ikirego ntabwo barampahamagara. Bamwe mu baturage babonye ibi bavuga ko ibyo uyu muturage yakoze koko biri mu kuri, ngo kuko nta mpamvu uyu mucuruzi yakugomeza kugundira inzu y'abandi kandi atabasha kuyishyura. Ni ukuvuga ngo niba umuntu yarubatse inzu akaba ati inzu igomba kuntungira abana, igomba gufasha mu muryango, igomba gufashiriza umuryango hano mu mujyi ntiduhinga, nawe ukayijyamo ukavuga ngo ni ubufasha uri kumuha, aho ngaho ni ikibazo. Nawe watinye nakubwiye ngo ni ubufasha ari kuguha kandi ari mu nzu yawe. Mu gushaka kuvugana n'abakorera ubucuruzi muri iyi nyubako aho bakora ubucuruzi bwa alimentation yiswe Grace Mini Alimentation, birinze kugira icyo batuvugisha ahubwo biyambaza iyo mu ijoro bagira bati nyagasani inyuranye amaboko. Ibi byatumye tujya ku biro by'umurenge wa Gisozi tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Musa Sangoyi Providence, mu ijwi rye asobanura ko kino kibazo yari yarakimenyeshejwe ariko uyu mwanzuro wo kuza gukuraho imiryango wo batari bawumenye. Hari umudamu witwa Uwayiraba Perpetue yaratwandikiye ndumva ari mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu bari nk'itariki 9 atubwira ko twamuha ubufasha bwo kumukurira umuntu umubereye mu mazu y'ubucuruzi ari hariya bita kuri kafe. Atugaragariza ko yari yarahaye uwo umubereye mu nzu ya biciro nyinshi, anatwereka ko banafashe umwanya wo kubiganiraho bakabahuza ariko bakiha igihe cyo kuba bamwishyuye cyangwa bakamuvira mu nzu. Mu gihe rero twagombaga kujya gukemura ikibazo cy'uwo mudamu, umugabo umubereye mu nzu yahise atuzanira impapuro zeka ko yatanze ikirego mu nkiko kuko nawe atemeraga amasezerano bagiranye. Hari ibyo batumvikanye ku masezerano, nyirinzu akavuga yuko agomba kumwishyura amafaranga ariko uri mu nzu ye akavuga yuko hari ibyo yari yaramusabye gushyira ku nzu akaba atarabishyizemo. Ubwo rero aka kanya nibwo tukimenya amakuru ko uwo mudamu yazanye umuhesha w'inkiko kuza kubasohora mu nzu, tukaba tugiye kubikurikirana kugira ngo tubafashe kumvikana. Niba yagiye mu rukiko ashobora no kuba amuhaye inzu ye, ikibazo cyo mu rukiko cyakemuka akazahabwa ibyo urukiko ruzaba rwateganyije. Ubwo turaza kubabwira uko byagenze tumaze kuva kureba aho ikibazo cyabereye. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu murenge bavuga ko bugiye gukurikirana iby'iki kibazo, uyu mucuruzi mu gihe atubahirije amasezerano akaba yabavuye muri iyi nzu
ubundi bakarindira ibizava mu myanzuro y'inkiko kuko nabo bashuye umucuruzi afite wo kugomeza kugwatira umutungo utaruwe. Amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTM TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.